Tubakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu nuko ngo kuri zisa amakuru tugiye kubagezaho ari nca mugongo ku gisirikare cy'u Burundi ndetse no ku gisirikare cya FARDC ni mu gihe ubwo president Tshisekedi yari yafashe umwanzuro ko afite kuzagwanya uyu umutwe wa M23 akabasha kuba yawemeza cyangwa se yawutsinda asigaye ukaba ko ukaba wacika intege bikaza kuba ngombwa ko bashyira intwaro hasi ariko perezida Tshisekedi uko yabyifuje cyangwa se uko yabitekereje siko yaje kubona igisubizo ahubwo mu misi iri imbere uyu Sultani Makenga ndetse uri kumwe na Ndayishimiye Evariste nuko yaje gukora amateka atigeza abaho mu buzima bwe ndetse kugeza aho ngubu atitaye ku bugome buri kugenda bukorerwa kuri aba banyamurenge uyu Sultani Makenga rero akaba yafashe umwanzuro wo kugwana urugamba rukomeye cyane ariko nyuma y'ibibazo byose biri kugenda biba nuko Sultani Makenga yabashije gutanga gasopo cyane cyane mu gace ka Kecanga ndetse na za Kamanyoro aka gace ka za Kamanyoro harimo abarundi benshi cyane ingabo z'abarundi benshi cyane ndetse n'inyeshyamba za Wazkrendo ndetse na za Red Tabara izingizi zose sikazi gukora urugomo ndengakamere ni mugihe rero ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka ndetse bibagaterera nzamba nakubwiza ukuri rero wotarakora sabone cyangwa se subscribe share comment ikindi kintu cyo gihe ugomba kubikora kugira ngo tubashe kugenda na 5 kwa 5 ni wa mwana wanyu musamariane utarasama ngo cya ina lilewa mubarakito wa moto nkuko natwe twagiye tubyiyemeza reka tubashe kuba twagira ayandi makuru mashyashya atugezeho muri iki gitondo tube twayababwira ni mu gihe rero ibi byose biri kugenda biba hafi y'umupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda na Congo muri za Kamanyoro ndetse no mu mujyi wa Goma nuko abasirikare b'Abarundi bari kugenda bakwira ari benshi cyane ngo bari gucunga umutekano kuba batakwigira binjirirwa n'umunsi n'umwe ariko ibi byose ni nkari nca mugongo ni nkaho bari kubura icyo bakora ariko gusa ku bw'amahirwe nuko bimaze kugira iherezo gusa M23 muri territoire z'Imasisi bimaze kuba biba agatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba ndetse ikabivuga ko byanze bikunze bifite kuzagira ingamba zikomeye cyane ndetse zikaba zizafatwa na majoro w'iri ngoma utavangemo Sultani Makenga ni mu gihe bari kugenda batabara abaturage benshi cyane ndetse batitaye ku bibazo bari kugenda bahura nabyo ese ubu niki cyabasha gukorwa kugira ngo iki gihugu cya Congo cyo cyabonekamo umutekano M23 yanze kuva kwizima igisirika cya Farigeze cyangwa kuva kwizima ndizera ko ari ikintu cyakigoranye kugira ngo babe basubira mu murongo muzima reka tubashe kuba twagira ikindi tubaganiriza ni mu gihe ibingibi biri kugenda bigaragara hirya no hino ko byanze bikunze perezida Tshisekedi Chilombo akomeje kugenda ahindura amateka ndetse y'ubugome y'indengakamere bikaba bivugwa ko byanze bikunze bifite kuzagira iherezo ese nkawe wabivuga wiki ese wabitekereza wiki ni mu gihe bikomeje kugenda bibagatera nzamba nshuti bakunzi ba Mr. Joinder TV nuko twavuze ko buri kimwe cyose tuzaba tukibagezaho mu gihe abanyamakuru bari kugenda bahohoterwa birenze ukwemera ni mu gihe kandi ibingibi byagiye bigira iherezo rikomeye cyane aho bavugaga ko byanze bikunze bifite kuzagira ingamba ndetse zifite gufatwa muri za Kamanyoro za Kamanyoro urugomo rurakomeje ubugome ndengakamera burakomeje aho abaturage bamwe na bamwe bagiye bicwa ariko bakabura irengero ndetse hari nabo bagiye baza gufata bakabura aho babajyanye ni mu gihe M23 ukimara kubivumbura yaje itabara aba baturage ariko ibi byose bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane nshuti bakunzi twavuze ko buri kimwe cyose tuzaba tukibagezaho ndetse wana kindi no gusupportinga iyi chaine cyangwa se ni mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi nandi uzigera ubona amakuru meza cyane yaya ndi ya nyayo atari kuri Mr. George Nda TV
Nakubwiza ukuri nimba uri kureba ikiganiro basha kugisangiza mugenzi wawe cyangwa se ugire n'abandi wagira bitewe n'uko aya makuru tuba twayakoze twifashishije ikipe ngari y'itangazamakuru igizwe n'abanyamakuru batanu basanzwe bakora kuri Mr. Joinda TV. Twavuze ko yaba ari amakuru yo muri iki gihugu cyangwa se amakuru yo mu mpande zose z'isi ndetse no mu bihugu bitandukanye bimwe na bimwe ko tugiye kuzajya tubibagezaho mu buryo bwizewe, kandi twavuze ko tugiye kubikora nk'akazi, ntabwo kuba duhari ari ku bw'imbaraga zacu ni ku bw'imbaraga zanyu. Reka tubashe kwerekeza kuri izi ngabo ndetse akaba ari n'inyeshyamba ni za wazirendo zikomeje kugenda zikora ubugome ndengakamere kurusha igisirikare cya FARDC aho kiri kugenda kifatanya na FDLR. Ni mu gihe rero ibingibi byagiye bivugwa hirya no hino bikaba bifite iherezo rikomeye cyane, ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bagiye bavuga ko byagiye bigirirwa iherezo cyangwa se n'ingamba zikomeye cyane ndetse bikaza kugiramo n'ingaruka. Nk'uko rero natwe twabyiyemeje ko tugiye kuza tuyabagezaho kugiye nuko izi ngabo za wazakarendo nubwo ziri gukora ibi bibazo byose cyangwa se ubugome ndengakamere nuko bifite kuzagirirwa iherezo cyangwa se bakaba bafata izi ngamba za izi ngabo za wazirendo zikaba zahura n'ingabo za Burundi ndetse bikaba ngombwa ko M23 yabakubitira hamwe. Tuzi yuko mu cyizere cyinshi cyane dufite ko ari igihe dufite ko ari igihe bafite kuzabakubita ni mu gihe, kandi igisirikare cya M23 ntabwo ari igisirikare cyo gukinishwa, nta nubwo ari n'igisirikare cyo gupfa kwitorezwaho, ndetse ni igisirikare ndengakamera cyigishijwe bimwe bihagije cyahawe imyitozo. Ariko kugeza kuri izi saha aho M23 yabashije kuzamura ibitwaro bikomeye cyane bikaza kuba ngombwa ko na M23 nayo izamura ibindi bikoresho ndetse n'igisirikare cya FARDC izamura ibikoresho bikomeye cyane. Ni mu gihe rero hafi y'umupaka uhuza igihugu cya Congo ndetse n'icya Uganda baje kwashimuta imodoka ebyiri zari zirimo abayobozi bakomeye cyane basanzwe bakorera mu gisirikare cya FARDC. Ubu perezida Tshisekedi rero akaba ari mu bibazo bikomeye cyane, akaba yagize icyo asangiza cyangwa se icyo avuga kuri aba bayobozi bakomeye cyane. Mu gihe rero hari harimo n'abajepe, ariko ibi byose bikaba byaje kuburirwa igisubizo cyangwa se biza kuburirwa irengero. Nakubwiza ukuri rero ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane. Kugeza ubu ngubu perezida Tshisekedi aho akomeje kugenda atabariza amahanga yose akavuga ko ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane, ndetse aho ngo igihugu cya Uganda kiri kugenda cyinjira igihugu cya Congo kandi bitakagombye kuba ari byo. Reka tubashe kuba amakuru yacu twabasha kuyasoreza hano, ariko mbere yo kuyasoza reka tugire ako twamamaza ndetse kugira ngo kabashe kuba kagira icyo kagera kundi cyangwa se niwaba ashaka gukina amakomedi cyangwa se filime nuko yatwandikira. Reka tuyasoreza hano ni Mr. Joined.